Yazize agatandabazimu. Uyu mugani baca bagira ngo yazize agatandabazimu bawuca iyo bumvise umuntu wagushije ishyano rishibuka hamwe n'iryahitanye undi, nibwo bagira bati nawe yazize agatandabazimu. Wakomotse ku rupfu rwa Ndamutse ya Mitunga na Gahindiro ka Mibambwe na Rugaju rwa Mutimbo mu Rwimo rwa Rwogera hagati y'1800 n'1850. Urwo rupfu rw'agatandabazimu rwirengeje abo bantu batatu mu gihe gito, barwitirira umuzimu w'umukecuru witwaga Mitunga. Yari umukobwa wa Cyilima Rujugira, akaba nyirakuru wa Gahindiro se wa Rwogera, akagira umwana umwe w'umuhungu witwa Ndamutsa. Uwo mukecuru yabonye amaze gusaza cyane, yegura akabando ke ajya ibwami kwa Gahindiro. Aramubwira ati: "Nje kugusezeraho kuko nshigaje igihe gito ngapfa, nawe urareba ndashaje. Maze rero mwana wanjye, dore mfite umwana umwe rukumbi, none ndamugusigiye, uramuhake nk'uko wampatse, ntuzamwice, yewe ndetse ntuzanamunyage. Uzamutungishe ibyo musigiye, azabisaziremo nk'uko nanjye mbisaziyemo. Kandi rero nuramuka umunyaze, umenye ko bitazakugwa amahoro." Gahindiro arabyemera ati: "Ntabwo nzagira icyo mutwara, nzabigenza uko ubinsabye." Umukecuru arashima, Gahindiro amuha inka, aramusezera, arataha. Hashize igihe gito Mitunga arasaza, Gahindiro ajya kumuhambisha. Bukeye wa muhungu Ndamutse ya Mitunga yangana na Rugaju rwa Mutimbo. Rugaju yari umutoni wa Gahindiro cyane, barangana birakomera, ariko Mitunga yari yarihanangirije umuhungu we Ndamutsa ati: "Uramenye ntuzababaze Gahindiro ubitewe n'uko wumvise ko namugushinze, kandi numubabaza nawe ntibizakugwa neza." Nuko bibaho. Bukeye Gahindiro amenya ko Ndamutsa yangana na Rugaju, arabahamagaza bombi, bicarana mu nzu uko ari batatu, atumiza inzoga bayitereka hagati yabo, ahamagara n'inka ebyiri nziza, maze arababwira ati: "Mbahamagariye kubabaza ibintu rubanda babavugaho. Numvise ko mwangana, ni koko?" Bombi ntibirirwa bamurushya, baramwemerera bati: "Turangana koko." Gahindiro ati: "Ntimumbeshya kandi koko narabimenye. Dore abagaragu banjye n'abagore banjye n'abana biciyemo ibice kubera mwe. Bamwe banga Ndamutsa banganira Rugaju, abandi bakanga Rugaju banganira Ndamutsa." Ati: "Mbese ikibi nabagiriye gituma mushaka ko urugo rwanjye rusenyuka ni iki?" Baraceceka, babura icyo bamusubiza. Ahamagara Rugaju ati: "Harya Rugaju, ntuzi ko Ndamutsa tuva inda imwe?" Undi ati: "Ndabizi." Arongera ati: "Ntuzi ko nyogokuru wanjye Mitunga yansigiye irage ngo sinzamwicire umwana cyangwa ngo munyage?" Rugaju ati: "Nabyo ndabizi." Gahindiro ati: "Kuki rero umwanga kandi ibyo byose ubizi?" Undi ati: "Ni uko nawe anyanga." Gahindiro ahindukiranya Ndamutsa ati: "Ntuzi ko nkunda Rugaju kuruta bose?" Ndamutsa ati: "Ndabizi." Undi ati: "Kuki wanga icyo nkunda?" Ndamutsa ati: "Nuko nanjye kinyanga." Bamaze gusubizanya batyo, Gahindiro ati: "Noneho rero nabahamagariye kugira ngo mbunge, maze inzangano zanyu muzifashe hasi, muve hano mundahiye ko mutazongera kwangana." Ati: "Sinshaka ko mumbwira icyo mupfa, ahubwo ndashaka ko mubana. Mwaramuka mubyanze nanjye nkabanga." Ahamagaza za nka zombi, imwe ayiha Rugaju ati: "Dore inka y'icyiru nguhaye ku cyaha Ndamutsa yakugiriye." Indi ayiha Ndamutsa ati: "Nawe ngiyi inka nguhaye y'icyaha Rugaju yagukoreye. Ngaho twinywera inzoga tuganire, ariko mumaze kundahira ko muretse inzangano zanyu." Rugaju abwira shebuja ati: "Warampatse urankiza, umara agahinda, none nanjye sinkwiriye kukagutera. Kuva ubu ndetse kwanga Ndamutsa mba nkuroga, kandi nshimye n'iyi nka y'icyiru umutangiye. Niwongera kumva ko nakomeje kumwanga, uzanyage mbe umutindi, ndetse ari nabyo uzanyice." Gahindiro abaza Ndamutsa ati: "Wowe se urabivugaho iki?" Undi ati: "Nyagasani, singiye kubeshya mba nkuroga. Nanga Rugaju kandi sinshobora kungwa nawe, ndetse yewe urebye ko mwanga koko. Nanga Rugaju, nanga n'inka y'igaju, nanga n'ikivugwaho igaju, aribyo nanga n'imbwa y'urutamu. Rugaju koko ndamwanga pe, ndetse." N'inka wampaye kugira ngo utwunge yihera undi, njyewe sinshaka kungwa nkawe." Gahindiro yumvise ayo magambo ya Ndamutsa ararakara, ariko arumirwa, ashengukira mu nda gusa. Rugaju aramubwira ati: "N'ubundi kwangana nawe niwe byaturutseho, sinjye, kandi nawe urabyiyumviye." Barasohoka barataha. Hashize iminsi Gahindiro atanga Ndamutsa baramwica. Nuko ngo bamare kwica Ndamutsa, umuzimu wa Mitunga ngo atera Rugaju kugira ngo amuhorere kuko yamwicishirije umwana. Aterura Rugaju amukubita hasi, abantu barahurura, bamwe bati: "Ni mugiga," abandi bati: "Ni igicuri." Abapfumu b'impunga bararagura bati: "Ni Mitunga yamuteye." Bashaka intsinzi, bazana inka z'ibitambo bazimurikira Mitunga, bazikuriramo umuzimu we umuvamo ujya muri zo. Bazijyana mu mucyamo imbere yo kwa Rugaju, bazitemaguriraho, ziba igitambo cya Rugaju. Urw'uwo ubwo ararurokoka. Bukeye Gahindiro ajya kwa Rugaju kumusura, asanga amaze koroherwa, baraganira. Ati: "Ese wari uzize iki?" Undi ati: "Ngo nari nzize umuzimu wa Mitunga." Arabimutekerereza byose. Birirwa aho kwa Rugaju baganira. Bigejeje ni munsi, Gahindiro baramuherekeza. Bageze ku irembo babona ibisiga byinshi byakoraniye kurya za nka z'ibitambo bakuriyemo umuzimu wa Mitunga. Gahindiro abwira Rugaju ati: "Hamagaza umuheto wawe tumashe biriya bisiga." Rugaju ahamagaza umuheto n'imyambi, baforera rimwe bararekera. Bombi barahamya, babona ibisiga bibiri byikunenze ku myambi, biruka batanguranwa bayishingura, umwe afata icyo yahamije, undi icye. Ngo umuzimu wa Mitunga abonye Gahindiro ava muri bya bitambo, aramusumira, aramwarika, basindagiza intere. Bamugejeje iwe bararagura bati: "Ni umuzimu wa Mitunga yanduriye muri bya bitambo Rugaju yatambirwaga." Bati: "Kandi Rugaju niwe wabimujyanyemo, iyo abimubwira ntaba yaratinyutse kujyayo." Bamuhamya ubugome, nibwo bwamwokamye arinda atangwa. Nuko Gahindiro arwara igihe gito arapfa. Umuhungu we Rwogera amaze kwima atanga Rugaju baramwica, bahorera se. Kuva ubwo rero hagira abantu bahitanwa n'ishyano rishibuka hamwe, kabone n'iyo batapfa rumwe ariko intandaro ari imwe, bakabigereranya n'urwishe Ndamutsa na Gahindiro na Rugaju. Urigushije akurikira undi, bati: "Nawe yazize agatandabazimu." Kuzira agatandabazimu ni ukugusha ishyano rishibuka ku ntandaro nk'iry'abandi bagushije. Mugire ibihe byiza. Genda ikaza di koraza dededede, ningera ku gasongero k'umunara w'ubuntu nzaba imfurajuru.